CHiTA MAGiC. Reka ngusuhuze nkwifurize ibihe byiza, ikaze kuri CHiTA MAGiC. Uw'agaciro ndagusuhuza, ndakwifuriza ibihe byiza, ndakwifuriza intangiriro nziza za weekend. Wowe uyitangira kuwa kane ugera kuwa gatanu, weekend yatangiye, nizere kumeze fresh. Ndakwifuriza rero ibyiza. Hari abadukurikira bari mu Rwanda, hari abadukurikira bari hanze y'u Rwanda. Mwese mukomeze mugubwe neza. Abarundi bantu muri diaspora, namwe mukomeze mugubwe neza. Imigabane ndetse n'ibice byose muri moduhere hano turi muri East Africa, mukomeze mukurikire CHiTA MAGiC. Niba ari ubwa mbere dukurikiye, kana kuri button ya subscribe, hanyuma bigende fresh. Ikindi niba ukunda inkuru dukora cyangwa usanzwe dukurikira, hari button hasanga yitwa thanks, ushobora gukanda kuri thanks, ubundi ukadushyigikira bikakomeza kugenda fresh. Hari igihe mujya mwumva ngo umukobwa ngo uyoboye game ngo number 1. Ni byinshi mu Rwanda dukunda kwibaza, cyane cyane kuba socialites bacu cyangwa se ku bakobwa bahitinga cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko byagera ku bakobwa Mutesi Jolly, byagera ku bakobwa YOLO The Queen, byagera ku bakobwa Kate Bashabe, byagera kuri Shadibu n'abandi, ugasanga barabaye ibimenya bose kubera imbuga nkoranyambaga. Uyu munsi turibanda cyane ku witwa YOLO The Queen. Niko yitwa kuri Instagram. Hanyuma irindi zina rya kabiri noneho ryo rikaba ririmo agakoryo, avuga ngo ni work, pray, slay. Niyo turuze kwibandaho cyane rero. Naho tugiye kumwibandaho rero ni nk'inkuru ndiko ntafanga igaragara ku cyamakuru Yego B, bagira bati YOLO The Queen wamamaye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kubera imiterere ye ikurura biganjemo b'igitsina gabo, yavuze ko atazashaka umugabo. niyo paragraph ya mbere muri story bakoze. YOLO The Queen rero yabitangaje ku rukuta rwe rwa Instagram, aho yari yahaye umwanya. Murabizi ko hari igihe umuntu ukoresha Instagram afite aka button akanda agapostinga, akandika ask me a question cyangwa akabishyira no mu rundi rurimi yifuza. YOLO The Queen rero ku munsi w'ejo yarapostinze, kubera ku munsi w'ejo ku itariki 20 July Nyakanga 2022, yarapostinze avuga ati ask me a question. Murabizi ko abantu benshi bagira amatsiko kuri we. Ejo nabonye witwa Bahati amuteraho blog, atari kundi umukobwa buri yabaho ntiyaba ari inkuru mbarirano nka Ngunda cyangwa n'izindi nkuru twagiye twumva mu mateka, za nkuru twagiye twumva za Sakabaka, za Ngunda n'izindi, twibaza niba ari Bakame n'impyisi. Ariko uyu mukobwa uri low key, ni umukobwa udakunda kugaragara cyane mu ruhame, ariko ku mbuga nkoranyambaga benshi baramukunda, benshi baramwubaha bitewe n'ibikorwa akora byo gufasha, bitewe n'imiterere nanone ituma yigwizaho aba followers. Ahangaha rero hari umwe mu bamubaje ati se wemeranya n'abafata gushaka nkaho ari goals za buri mukobwa? YOLO The Queen rero akaba yamusubije ati byagorana gusubiza iki kibazo kuko ntawe nzashaka. YOLO rero ibingibi yatangaje byibashijweho na benshi mu basore, gute babyibazaho. Kuba yatangaje ko atazigera ashaka umugabo, mu gihe witwa Mutesi Jolly we ahora avuga ko gushaka umugabo atari goals za buri mugore. YOLO rero yagiye asubiza ibibazo bitandukanye, harimo ibyagengewe bintangaza ku giti cyanjye, nk'ikibazo kirimo imyaka ye, ibintu ibiraje biri Imana yamurinze cyane kurusha ibindi. Ni byinshi, reka twirebere muri ibibazo mwagiye mumubaza bitandukanye, ngende mbarebera nuko yagiye abisubiza. Byinshi abantu bamwibazaho. Ikibazo cya mbere wabajije YOLO The Queen ati ufite imyaka ingahe YOLO? YOLO
yamusubije ko afite imyaka 42. aha arongera amubaza ati ese wazantumiye nkaza tugasangira niyo yaba amazi, ashyiraho tuganza tugaragaza guca bugufi. YOLO nawe aramusubiza ati nta kibazo ma, uburyo bwo kumwubaha. Undi yamwaje ati ukunda kurya iki? YOLO aramusubiza amadegede cyangwa imizuzu. Undi aramubaza ati what's your favorite song these days? Ashyiraho ko akunda indirimbo yitwa Sticky by Champagne Papi cyangwa se Drake. Ashyiraho aka emoji kameze nk'agafite ifemba, ashyiraho n'umutima. Akunda cyane Champagne Papi cyangwa se Drake. Ikindi kibazo umuntu yamwaje ati I see you do a lot of traveling, but what's a place you haven't been that you would love to go? Mu Kinyarwanda cyiza yamubajije ati se njya nkunda kubona uri umuntu ukunda gutravelinga cyangwa se gutembera, ariko ni hehe hantu utarajya ariko nawe wifuza kujya? Umukobwa yamusubije ko ashaka kuzajya muri Jamaica. Undi yamubajije ati iyo uri kuruhuka uruhukira kuki? YOLO The Queen yamusubije ko aruhukira ku buriri. Undi yamubajije ati do you have a young sister? Cyangwa se kumubaza niba afite murumuna we. YOLO aramusubiza ati yes. Umukobwa gusubiza amagambo make cyane. Abandi bamubajije ati ese wemeranya n'abafata gushaka umugabo nkaho ari goals za buri mukobwa? Hanyuma YOLO umukobwa gusubiza mu buryo buri straight yamusubije ati byagorana gusubiza ikibazo kuko ntawe nzashaka. Kambasubiremo igisubizo cye. Byagorana gusubiza iki kibazo kuko ntawe nzashaka. Nyuma ya Mutesi Jolly mwirirwa mutera ababuye abantu batiri gute Jolly atazashaka umugabo gute ko ari umukobwa ufite ABCD gute nicyo gisubizo YOLO nawe avuga ko gushaka umugabo kuri we bitari inzozi nkuko tubimenyere cyangwa tubizi ku bakobwa. Hari undi wagiye muri comment aramubaza ati umushu wazemeye ugakora interview basi? I badly want to see you speak Kinyarwanda. Ariko umusaba ati umushu wazemeye ugakora interview rwose ndumva nshaka cyane kuko ubona uvuga Ikinyarwanda. YOLO The Queen yamusubije ati no worries, nta bwoba. Kwase kuki utatanzandikaho ngo soon? Yamusubije ko nta kibazo. Aramubaje uti mba nagiye kwiba ahantu wifi kugira ngo nkunde ndeba amafoto yawe. YOLO yahise amusubiza ati ukwiye amayinite rero. Uyu muntu aze kwandika nimero. Kwandika nimero YOLO ahita akugurire YOLO. No, akugurire subscription y'ukwezi ya internet byo birebera amafoto ye. Undi yamwaje ati ese YOLO ko nkeka ko ari wowe wantwariye umugabo kuko sinzi impamvu mbyeretswe. Ashyiraho emoji zenda kurira ariko ukuntu YOLO yamusubije ati arabanza araseka ahita amwandikira ati nanjye mwiyerekwa ryanjye mbonye utoroka indera. Ubwo yabwiye undi ko akeka ko ari we wamutwariye umugabo. Undi aramusubiza ati mwiyerekwa ryanjye mbonye utoroka indera. Ariko twikomereze n'ibindi. Undi yamwaje ati kuba uri mwiza ubivugaho iki? YOLO yamusubije ati mbishimira Imana. Undi yamwaje ati are you married? Cyangwa se amubaza niba ari afite urugo. Aramusubiza ati no. Undi yamwaje ati YOLO nta mukozi ukeneye wo mu rugo ko ndi gupfa ubusa niyo utampemba.
Yolo yamusubije ngo uwo mfite yanze kugenda. Hari undi wabajije ngo ukora iki mu buzima busanzwe Yolo? Yolo the Queen yamusubije ko mu buzima busanzwe ari umwubatsi, ariko ntiyamusubije niba akora ahubwo muri department y'ubwubatsi. Undi yamusubije ati ubundi ubwawe uri brand, bajye bavuga ngo u Rwanda rw'imisozi igihumbi na Yolo. Abanyarwanda rwose ntabwo busanzwe, ntabwo dusanzwe kabisa. Muri comments Yolo yahise ashyiraho ama emoji menshi ari guseka. Aramuze ati Yolo bisobanura ngo iki? Yolo the Queen yamusubije ati Yolo bisobanura umukobwa utagira utugambo. Reka dukomeze turebe n'izindi. Ati ndabizi ibintu washima Imana ni byinshi, ariko tubwira icyo yakurinze tutakeka ko washima. Yamusabye ko avuga ikintu kimwe. Ikintu kimwe rero yavuze ko ashimira Imana. Yolo yamusubije ko ashimira Imana ko yamurinze. Ati ndashima Imana yandinze agakungu k'Ikigali. Mbega ibisubizo. Katurebe iyi ngiyi. Yamubajije ati do you have a child? If yes, can I see her or him please? Thank you. Iyi ngiyi yamubajije ati se ufite umwana? Niba ari yego wamunyereka, urakoze. Ahita amwereka aka kapuchuli, sinzi niba muri kukareba neza. Amwereka akapuchuli, ariko ndi kuvuga ntabwo ari umwana umubebe. Muri kukareba, reka nikomereze. Andi wamubajije uti none se Yolo, do you have boyfriend or wigeze kumugira se? Yolo yamusubije ati no, nta boyfriend afite. Avuga ko yigeze kumugira, yavuze yego. Gusa ndagukunda pe, Nyagasani ajya aguhozaho ijisho ry'impuhwe kandi ajya kurinda ibibi nabi. Ndikubona message ishobora kubitarangiye, ariko Yolo yahise yandikaho amen, ashyiraho utuyemoji karimo agaciye bugufi ndetse n'akarimo umutima. Hari undi wamubajije uti amazina yawe ababyeyi bakwise. Ibaze ko nageze ku izina rya Yolo. Ahubwo amazina mvuze Amariza kweri, ariko ntabwo yahise ajya kure. Nawe yamusubije ko yitwa Akariza Kirenga Fiona cyangwa se Kirenga Akariza. Yolo the Queen. Ikindi kibazo umuntu yamaje ati ikibazo cyanjye wagitarutse. Yaramubajije ati se uri isugi? Yolo yamusubije ngo yego. Reka dukomeze n'ibindi bibazo. Undi yamubajije ati uzogaruka mu Burundi ryari se? Yolo aramusubiza ati vuba. Be blessed. Yolo arasubiza ati thank you, I appreciate your kindness. Reka dukomeze n'abandi. Undi aramubaza ati will you able to visit Cape Town muri South Africa? Mukobwa ubwo yarashatse kumubaza ati se uzabishobora cyangwa se bizakunda ko uza muri Cape Town muri Afrika y'Epfo? Mukobwa aramusubiza ati I will, since I have had a remarkable vacancy in KwaZulu Natal. Nicyo gisubizo yamusubije amubaza niba ari able ku visiting Cape Town. Undi yamubajije ngo why aren't you married yet? Cyangwa se kumubaza ati kubera iki utari mariye, kubera iki utarashyirwa mu mago? Umukobwa yamusubije, Yolo yahise asubiza ati I'm forever in love with enjoying marriage parties. I will just keep it like that. Cyangwa se yamusubije ati ndi umuntu buri gihe cyangwa se kenshi na kenshi byiherezo nikundira kwenjoyinga ubukwe, kwenjoyinga ibirori bya mariage
z'abantu ariko nzigumira gutyo. Yaragitsimbaraye kubivuga ko atazashaka umugabo cyangwa se atazashinga urugo. Hari n'undi wabajije ati what are you most afraid of, cyangwa se nicyo kintu kigutera ubwoba cyane mu buzima. YOLO The Queen yamusubije ati being far from God, cyangwa se kuba kure y'Imana nicyo kintu kimutera ubwoba cyane. Undi yamubajije ati kuba uri mwiza noneho mba mbona uri fan, uri umwana mwiza ntuzabiveho, love you gusa, love you gusa. YOLO The Queen yamusubije ati merci beaucoup, ashyiraho aka emoji kari kwisekera. Undi wanditse agira ati muri comment, turebye commentary ati one day I will sit with you and have a drink while we listen to my drill songs. I pray it happens. Aragira ati umunsi umwe ndifuza kuzicarana nawe dusangira icyo kunywa turi kumva drill songs. Avuga ko ari umuhanzi ukora indirimbo za ziri muri style ya drills. Avuga ati ndasenga bizabe. Umukobwa aramusubiza ati oh it sounds romantic but I am afraid such a saga can't fit. Mu Kinyarwanda kizashaka kumubwira ati biravugika neza, biri romantique, biraryoshye ariko mfite ubwoba. Iyo saga ntabwo byahura. YOLO why that saga can't fit. Igisubizo cye hari uwamubajije ati wakwemera ko nkubona amaso ku maso. YOLO aramusubiza ati yego. Hari undi wamusubije muri blague wamubajije ati ujye wirinda ibishashagirana dore nawe urashashagirana bitazakora sirike. Inyuma y'igisubizo YOLO aherutse guha Clarisse Karasira kuri post yari yakoze kuri Twitter avuga ko yirinze ibishashagirana mu buto bwe, ashaka kumvikanisha ko yishimira aho ageze ndetse asaba n'abakiri bato by'umwihariko abakobwa kwirinda kurarikira ibishashagirana. Ngira ngo mwabyuka ko YOLO The Queen yahise amusubiza ati ese gute wari kwirukira ibishashagirana udashashagirana. Ndi kubona umuntu wenda ariko ari ashobora kuba ariho yakwiyo message. Ngo navuga ko buri wese yaba YOLO yaba Clarisse Karasira yaba n'Umutesi Jolly buri wese afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cye no kubaho mu buryo butabangamira abandi. Hari undi waje YOLO The Queen ati ese YOLO wazampaye ku myenda, ashyiraho utuganza cyangwa se utu emojis tugaragaza ko aciye bugufi. YOLO aramubwira ati nta kibazo. Hari umujije ati se niki kiguha imbaraga zo kwihanganira amagambo y'abantu, love you much, ashyiraho na bizu. YOLO The Queen yamusubije ati amasengesho mbasengera ngo bakire kuko barwaye. Nicyo kintu kimuha imbaraga zo kwihanganira amagambo y'abantu. Hari undi wavuze uti hi twariganye primaire, I love the way ufasha abantu, keep it up. Aramusubiza ati oh, ashyiraho imitima. YOLO bamubajije batese ugira inshuti y'umukobwa. YOLO ahita asubiza ati oya KiGALi straight. Nibyo ngibyo bibazo bamaze kumubaza kuri Instagram. Ni byinshi yasobanuye ku byo wenda abantu bamwibazaho, ku byo benshi bibaza kuri YOLO The Queen, byo bamwibazaho bitandukanye. Nibyo ngibyo, reka tubashimire mwakurikiye iki kiganiro. Abantu bifuza YOLO The Queen kuri CHiTA MAGiC, commentaire tubazikeneye hasi aho muri comment section. Ubundi amakuru n'ibiganiro nakagaruka kuri CHiTA MAGiC. CHiTA MAGiC.